ngiye kubona mbona iradiyo TV1 iraje imbaza ikibazo nahuye nacyo ndababwira uko bimeze ubwo barayajyana ariko ndebye kuri televiziyo nsanga amajwi yanjye bayanize ntago ndi kubasha kuvuga nyine bafite uko babigenjeje kubera ko hari n'amafaranga nari mfite uracya mu gitondo nka saa 11 n'igice ngiye kubona mbona wa mudamu mbona aragarutse akimara kugaruka rero yanzaniye teremunsi na protemanji y'ibiryo arangije arambwira ati nzanye wa mwana muri ibi bitaro ati wa mwana imodoka yagonze aje kukugemurira arahangaha ndamujyatiye ati ndaje nkarabe nanjye ndaje murebe ati nta kibazo ndumva ugize ibibazo ndamujyata ndebera umwana ngiye muri dushe ariko ndebera umwana na muntu nago mwizeye niryo jambo navuze. Mbahaye ikaze bakunzi ba Legacy TV on top undi munsi indi story. Uyu munsi ndi kumwe n'umumama ufite ikibazo gikomeye. N'umumama wabyaye umwana aza kumubura. Yatwise umwana amezi 9 mugendana mu nda ariko umunsi wo kumubyara umwana akivuka nyuma y'iminsi mike agira ibibazo aramubura aribwa. Nagahinda gakomeye n'urugendo rutoroshye n'ibintu utapfa kwakira muri wowe. Uyu munsi tugiye kuganira natubwira uko byagenze tubwira uko yumva amerewe mu mutima we ni inkuru ku giti cyanjye yanteye emotion yanteye akababaro kumva umuntu abura umwana we tuzi uburyo umubyeyi abategerezanyije ibyishimo umwana ugiye kuvuka ariko ibaze wa mwana aravutse yamutwise amezi 9 atekereza ese n'umukobwa ese n'igikararananutse ese azavuka ari mugufi ari muremure ariko nyuma yo kuvuka ntiyagize amahirwe yo kumurera ahubwo bene ngango baramutwaye niko navuga agiye kudusangiza ubu buzima atubwire aho byavuye imvo n'imvano adusobanurire kamwe ku kandi ntimujye kure mukurikire Legacy TV. Amazina yanjye no Wineza Valentine. Wavukiye he utuye? Navukiye mu mudugudu wa Mushimba akagari ka Kigemba akarere ka Kamonyi. Ariko ubu ngubu nsigaye ntuye ani mu mujyi wa Kigali. Ndubatse mfite umugabo n'umwana umwe nabaga mu cyaro nyine ndasama igihe kiragera nza mu mujyi wa Kigali igihe cyo kubyara kigeze njya kubyara njya ku bitaro bya Muhima igihe kiragera ndabyara ariko mbyara bingoye ndabagwa ubwo mbyara umwana muzima nanjye mva ku iseta ndi muzima ubwo biba ngombwa ariko ko ntabwishyu nari mfite baramanuye banjyanyaho abandi babafungira ubwo igihe cyarashize cyumweru kirashira kindi kirashira njya gukingiza umwana bisanzwe urushinge rwa mbere mahurira n'umudamu aho ngaho nagiye gukingiriza araza aranyegera aranganiriza arambaza se ati ko mbona unaniwe cyane kandi wabazwe waretse nka gutwaza umwana ndamujya ati nta kibazo ndabona uri umubyeyi nkanjye abaramuntwaje tuba tugiye aho badufungiye mageze atangira kumbwira ati se ufite umuntu kugemurira kubera yuko nari mfite umutware yaramaze igihe angemurira ndamujya ati ndamufite ariko kubera yuko nari nanze guhakana ko ari bagenzi banjye bababaye ntago nari guhakana ubwo ngubwo arambwira ati ndi bukugemurire nta kibazo ubwo ngubwo hashije akanya yari afite Bibiliya mu ntoki aranganiriza mubwira ubuzima bwanjye mubwira ukuntu mbayeho mubwira ko narafatisha n'ubuzima ariyo mpamvu nabashije kuva mu bitaro arangije arambwira ati nta kibazo ngomba kukwishyurira ibitaro ugasohoka ukagenda ubwo ngubwo aba telefone mbonera muhamagaye arangije aravuga ati yewe
ati umuntu wari ukugemuriye ati ahuye n'impanuka, ati ngiye kumureba, ati ndagaruka kukugemurira, ejo nzakugemura nko mu masaha 8. Ariko mu kugenda yarambwiye ngo inonse umwana. Ndamubwira ati se ko umwana yonse ndamuha ibere gute kandi yonse ubona hasi? Ubwo umudamu baragiye, amajije kugenda biba birarangiye, ariko guhera ayo masaha umwana wanjye yahise ararira cyane. Ubwo aho bari bamfungiye byabaye ngombwa yuko njya ku bandi b'inshuti nari namenyanye nabo muri ibyo bitaro, dukuramo umwana turamukarabya biranga, turamuhendahenda biranga. Naraye nicaye ngo mu masaha 9 z'ijoro nibwo natoye agatotsi ndasinzira. Kubera yuko nari naniwe rero narasinzire, n'umwana arasinzira, ariko nkajya nkanguka nyine nkamuha ibere, mwumva nk'umubyeyi nyine uba wumva umwana. Nuko uracya mu gitondo nka saa 11:15 ngiye kubona mbona wa mudamu mbona aragarutse. Akimara kugaruka rero yanzaniye teremunsi na porotemanji y'ibiryo. Arangije arambwira ati nzanye wa mwana muri ibi bitaro, ati wa mwana imodoka yagonze aje kukugemurira araha ngaha. Ndamubwira ati ye, ati ndaje nkarabe nanjye ndaje murebe, ati nta kibazo ndumva ugize ibibazo. Ubwo nari ndi kumwe n'umukobwa wari uri aho ngaho mu bitaro, yari yakuyemo inda icyo gihe, we yari yakuyemo inda. Ndamubwira ati ndebera umwana, ngiye muri dushe ariko ndebera umwana na muntu ntago mwizeye. Niryo jambo navuze. Nagiye gukaraba muri dushe, umudamu mbona azanye ibigoma. Uwo nari nasigiye umwana wanjye mbona azanye ibigoma, nta mwana azanye. Ndamubwira ati se umwana wanjye umusize? Ati muhaye wa mugore. Ndamubwira ati se ko nakubwiye ngo ndindire umwana ko ngiye gukaraba nje, umumuhaye muzihe mpamvu? Ubwo narasohotse, nyimara gusohoka mba mvugije induru n'umubabaro mwinshi n'agahinda kenshi. Mbamamagaye ibitaro, ninjye wabyihamagariye, mbona ntago banyitayeho, baravuga ngo umwana ninjye umutanze. Ngeze kuri porotayi, umuzamu wari uharanshinza yuko nari nasohotse ngo nsohokanye umwana. Mbura ijambo, gahinda karanyica, nihamagarira polisi. Polisi icyo gihe ntago batumye mvugana nazo, ahubwo nagiye kuhagera nsanga babashyizemo indi myumvire nazi. Barambwira ngo umwana ninjye namutanze. Ubwo icyo gihe sinabashaga kuvuga kuko n'amabere yari yanyishe, mu mutwe hari habyimbye kubera amashereka menshi. Ubwo ngubwo biba ngombwa yuko baraza batujyana kuri polisi, batujyana mu modoka. Ubwo umugabo wanjye bahise bajya muri quartier yaho nuye, baragenda bajya gusaka mu rugo yuko yamutorokanye. Umugabo bamuzanye ku bitaro, bazenguruka umudugudu nuyemo, barawubaza ko kuko nari nwite n'umwana mugabo yamuzanye. Barabivuga kuko ambirasi yaje kunyikurira mu rugo meze nabi. Umugabo baramuzanye, bajyanye na babandi bose twari turwaranye, batujyanye kuri polisi. Bambaza amazina y'umwana, bambaza n'ay'umutware nanjye n'ayanjye. Ubwo ariko abo nabonaga babifitemo uruhare ntago babashije kubafunga, barabihoreye. Tuba turatashye, banshubije mu bitaro bisanzwe, bansubije mu modoka. Umukuru w'ibitaro mbona nta kintu anyitayeho, gusa ikintu yansinyiye yuko ngomba gutaha 500 bari banciye na 50 n'utundi duceri ku ruhande, nayo bigize bansaba
soke ku Muhima urabanza ugasinya yuko utashye. Ndagenda bampereza igipapuro kinyemerera yuko ari bo banyishyuriye ibitaro, ari ibitaro binyishyuriye. Ndagenda ndasinya n'umutwara arasinya turataha. Tumaze kugera mu rugo nta muntu ugize yongera kuza kumbaza icyo kibazo. Ubwo nkimara kugera mu rugo nabaye nk'umuntu urwara shoke, no kurya byari byarananiye ku buryo no kugenda mu muhanda bitakundaga. Aho umugabo wanjye yansigaga niho yansangaga kubera yuko kwiyakira byari byarananiye. Ubwo ngubwo maje kubona noya agatege nkajya njyaho ikirego cyanjye cyabereye nyine, nkagenda n'ubundi ariko n'ubundi ntibanyiteho, bakambwira ngo ibisubizo ntabwo biraboneka ngo nzagaruke. Nagiyeho nk'inshuro zigera muri 5 mbona batanyitayeho, ndaparika ndabyihorera. Ku cyifuzo nari mfite rero ku bantu bankurikiye, nasabaga ubufasha ngo kubona umwana wanjye. Ego wenda biragoye kubera yuko nta n'ifoto ye mfite kuko bamutwaye naranamufotora, mukamfasha biragoye cyane. Mwana wawe yitwaga nde? Habumugisha Keve, ariko ubu ngubu aho bamujyanye wenda bamwisa andi mazina ntago mbizi. Hanyuma ikindi wasaba ni iki? Mfite ubushomeri, naho nakoraga nyine baranyirukanye kubera ko nari mfite ikibazo cyo mu mutwe, nari nagize shoke barahanyirukana. Ntago byoroshye nyine, ubuzima ntago bunyoroheye. Ubonye nk'ubufasha wakora iki? Mbonye nk'ubufasha nyine nakora gucuruza, ndabizi. Indi mirimo yose ibonetse yose nzi kuyikora, ariko nanjye nkagira icyerekezo mbarizwamo. Hanyuma se hari irindi tangazamakuru barigeze kubwira ikibazo cyawe? Muri iyo minsi nyine mvuye kwa muganga nangiye kugenda nsohoka, abantu bagendaga bambaza ibibazo bitandukanye. Ngiye kubona mbona radio TV1 iraje imbaza ikibazo nahuye nacyo, ndababwira uko bimeze. Ubwo barayajyana, ariko ndebye kuri televiziyo nsanga amajwi yanjye bayanize, ntago ndi kubasha kuvuga nyine. Bafite uko babigenjeje kubera ko hari n'amafaranga nari mfite b'icyo kiganiro gikorwe. Ubwo kavuga ko banze gutambutsa inkuru yawe irimo amajwi yawe, bashyizemo ayabo bivugira ibyo bashaka? Bashyizemo ayabo, njye amajwi yanjye barayaniga, bigenda gutyo bihita birangirira aho ngaho. Nta muntu nigize mbona yongera kungaruka uruhande mbaza ibyanjye, si ibyo abona ahuraga nabo bankomeretsaga ko namugurishije, nta kindi. Hanyuma wumva ari iki cyateye icyo gitangazamakuru se kuniga amajwi yawe? Ntago nabimenya nanjye ukuntu byagenze. Tunyuriyemo muri make ubuzima bwawe ubundi mbere y'uko ubyarira mwana. Ubuzima bwanjye rero nabwo buragoye kurenza ibi byose majije kuvuga. Mama wacu yatubyaye turi abana 15, atubyara mu buzima bukakaye cyane bubi, ariko nyine bashaka kuduhigira, ariko nawe yarasabaga mu isoko kubera ko nta bushobozi yari afite. Yarahingaga nyine akajya mu mirima y'abana akabahingira, ariko akagerageza akajya no mu isoko gusaba. Ubwo igihe kiragera mama wanjye arapfa. Amajije gupfa yapfuye mfite imyaka 8, ansigira basaza banjye nabo bamfata nabi, bakajya bambwira ngo ninjye gusabiriza kugira ngo nzabone uburyo imbaho. Ubwo mama yadusize ariko turi abana 2 batoya, njye wari urimo mutoya n'undi nakurikiraga, niko twajyaga gusaba.
ubwo igihe kiragera hari uwo mukobwa twari turi vindimwe kwa mama ariko tutavindimwe kwa papa, turahura duhurira mu isoko, arangije aramfata aranjyana nkura muri wa muryango w'iwacu bakuru banjye nkuramo anjyana kwa papa aho mvuka. Ubwo nkihagera ariko ntabwo nari nzi ko mavukira, hari umukecuru wabanye na mama barabana bigera kure bakora ubushuti. Ubwo igihe kigeze nyine nibwo batandukanye, ariko mpura n'uwo mukecuru ambwira amateka yanjye, ambwira ko ariho iwacu hano, ambwira ubuzima bwose uko bumeze. Ariko uwo mukuru wanjye nyine kuko bari batangiye kumbwira ubuzima ko ari iwacu afite imitungo, akajya mfata akaniga, ariko n'ubundi ngomba kujya gusaba mu isoko, ubuzima burakomeza. Igihe cyarageze mukuru wanjye arana nawe anana umwana wiwe, akimara kumunana muri karitsiye n'ubundi bakajya bamfasha na wa mukecuru wabanye na mama, ariko bitakuye yuko naretse gusabiriza, yankoreraga ubufasha bwo kuniza umwana andaze mu nzu. Ubwo ubuzima bwose nkaba ari ngewe ubwimenyera, nkajya guhumba amasaka, nkatonora imyumbati y'abaturage kugira ngo bampe igiceri cy'ijana wenda cyo kugura umunyu. Nuko nabaye muri ubwo buzima, mba muri ubwo buzima. Kwiga n'ibyabayeho kuko ntabwo waba uba muri ubwo buzima ngo ubashe kwiga. Nabayeho nazi gusoma no kwandika kubera ubwo buzima nahuye nabwo.